kuko ngo niba kubaha Uwiteka byagoranye byananiranye nimureke uburyarya. Imana itugirire neza. Ibi ngibi ndimo nkubwira birandeba nawe birakureba, umuntu wese wumvishije iki kiganiro biramureba, kugira ngo kubera yuko akenshi ikintu kigaragaza abantu baguye, iyo umuntu amajije kugwa ubuntu bw'Imana bumuvaho, urukundo rw'Imana ugasanga rwamushizeho, ugasanga akenshi intege nkeya ziwe azitwerera abandi, intege nkeya ziwe azitwerera abandi, ntabwo ajya areba yuko ari umunyantege nkeya ngo arebe yuko yakosa, arebe yuko ari umuntu uri aho ngaho. Abantu rero bamaze kumera nk'Imana bakiri hano mu isi, ntabwo bumva baba abanyantege nkeya, ntabwo bumva baba abanyamakosa, ntabwo bumva baba bari hasi. Oya, ibyo bintu ntibabishaka, bameze nk'Imana, ibyo bavuga biratunganye, ntabwo bajya bakosa rwose, kubera yuko buriya abantu baramutse babaye bemera ko bakosa, no gukosorwa byakunda. Ariko impamvu tubona umugabo witwa Dawidi, ngo Natani aramubwira ngo hariho umuntu ngo wariye agatama k'umukene, ngo amaze kukarya nawe aramwica. Umva intege nkeya za Dawidi. Ngo none se ngo uwo muntu ari mu gihugu, ngo niba ari mu gihugu nibamuca umutwe. Imana y'amahoro itugirire neza, kubera yuko atari we biriho. Urumva intege nkeya zitwerera undi, nibamuca umutwe. Biroroha cyane kuvuga kuri mwene so ngo nibamuca umutwe. Biroroha cyane gufata umukirisitu kubera yuko yatwise ari mu rusengero, biroroha kumutenga, ariko bikagorana. Uyu munsi wa none aratwita yasambanye rimwe, ariko noneho harimo aho ngaho mu rusengero unahagarara imbere, uhagarara ku ruhimbi anabwiriza anavuga, usambana kurusha isazi. Ariko kubera yuko uyu nguyu ari we, burya ngo umujura ngo nuwafashwe, ngo niko iyi si ivuga. Ariko kuko iyi si nta butabera igira. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero n'abantu benshi muri iyi minsi bameze nk'ibituro bisize ingwa. Iyo ubarebera kure ubabona bashashagirana ukagira ngo ni abanyabo, ariko ubimenye iyo ubegamyeho. Iyo ugiye kubegamaho nibwo umenya yuko burya batari abanyabo. Imana y'amahoro itugirire neza. Utari wabegamaho ntiwamenya ko batari abanyabo. Rero bameze nk'ibituro bisize ingwa. Ariko ijambo riravuze ngo nimuvaneho uburyarya, habeho gusasa inzobe. Ikintu Imana ikeneye abantu abarokore, mukeneye kwibwiza ukuri. Itorero nimwicare mwibwiza ukuri, bashumba nimwicare mwibwiza ukuri, mureke guhora mu marira ngo yemwe ngo ibyorezo. Nta kindi kintu cyatuma Imana ireka umujinya wayo, kuko urwabya rumaze, irimo irategura gusuka urwabya rw'umujinya wayo. Irarusuka ku isi yose, irarusuka no mu Rwanda. Uwo mujinya uzahagera kandi Imana izahatambukana urwabya rwayo. Uwo mujinya izawusuka ku bantu, ariko Imana ije kunyuraho, ije gutambuka. Umushyitsi mwinshi, mwitegura umushyitsi mwinshi w'Imana igiye gutambuka. Imana igiye gutambuka, ab'umwana, ab'umukecuru, ab'umumama, ab'umukobwa, ab'umugabo, ab'umugore, umuntu wese azabyumva ko Imana itambutse. Imana igiye gutambuka, umuntu wese azabyumva ko Imana itambutse. Yesu ashimwe. Nanone ndagusuhuje nkwifuriza amahoro y'Imana, habwa umugisha n'Imana, kuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe. Iyi ni ya saha nziza tugezemo, isaha y'igitangaza, isaha yo kwakira umugisha, isaha yo guhindurirwa amateka. Ni mwene so Profete Emma ugusuhuza, ukwifuriza amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana akomeze kuba kuri mwebwe mwese mudahwema kudukurikirana umunsi ku munsi. Imana iguha umugisha kuba warahisemo kuba kuri iyi channel Prophet Emma. Imana iguha umugisha, ikugirire neza. Rero muri iri teraniro niba warigezemo, nzi neza ko nta gihombo uri buze kugira, nzi neza ko uri buze kubona umugisha muri ryo, kandi nzi neza yuko uri buze kwagurirwa imbago n'Imana mu izina rya Yesu. Uyu munsi ndaje duhanure ku buzima bwawe. Reka nkubwire, uyu munsi ukeneye ikintu cyitwa kwizera Imana. Ukeneye kwizera, kuko kwizera kubeshaho, kwizera kurarema, kwizera n'urufunguzo,
kwizera ni igiti cy'umwimerere. Iri jambo Imana impaye kukuzanira ubu buhanuzi Imana impaye ngo nzane ku buzima bwawe, ubuhanuzi budasanzwe, bwakire n'ubwawe. Narababwiye ngo ahangaha muzajya muhumvira ibintu bikomeye cyane, kandi nzi neza ko nuba amaso utazabura kubonamo ibyawe, nuba amaso uzabonamo igitangaza cyawe, kandi nuba amaso uzabonamo umugisha wawe. Gusa ikiruta byose tugumye guhanga amaso ku Uwiteka. Uwiteka niwe uzadutabara, Uwiteka niwe uzaturengera, Uwiteka niwe uzatubambira amahema. Reka mbahe ikaze rero, muze tubane. Niba utari wakora subscribe yikore kugira ngo ujye ubasha kugerwaho n'ijambo ry'Imana umunsi ku munsi. Ibiganiro dukora bya buri munsi bijye bibasha kukugeraho. Kibona kino kiganiro ugisharinge mwene so nawe akirebe, kugira ngo dukomeze twamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Nta kintu bitwaye kubana kwabo kwiza, barahugurana. Ndagira ngo nkubwire ngo uko byagenda uko ariko kose, Yesu aracyari ku ngoma, kandi Yesu aracyashobora byose. Hanyuma rero reka dutangire dusenga Imana, bundi nze dukomeze n'ijambo ry'Imana. Data, ndagushimye kuri Imana igira neza, ngushimiye imirimo yawe, ngushimiye urukundo rwawe. Bana nanjye muri aka kanya, imbaraga zawe ziboneke kuri nge, amaraso yawe aboneke kuri nge, Mwuka wera w'imbaraga angaragareho, Mwuka wera w'ubutwara angaragareho, Mwuka wera wo kumenya angaragareho. Ntaba ari nge, ahubwo izina ryo rishyirwa hejuru. Urakoze Yesu, amen. Turakomereza ku buhanuzi n'ubundi ejo twavuzeho. Ikiganiro cyatambutse umunsi w'ejo, batarakirebye muze kukireba. Cyavugaga ku bintu bigiye bitandukanye bigaragaza ko abantu bamaze kwibagirwa. Imana itugirire neza. Imana ibabajwe n'abantu bamaze kwibagirwa, bibagirwa iby'Imana yabakoreye, cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda, cyane cyane Abanyarwanda. Imana yabakoreye ibikomeye. Mwibuke inzira za kera, mwibuke uko mwasengaga Imana, mwibuke uko mwabanaga n'Imana. Wowe wisuzuma aho uherereye, urebe ngo mbese ndacyari wa wundi wasengaga, ndacyari wa wundi Imana wabanaga n'Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Hari abantu Imana yagiriye neza, ibavana hasi, irabazamura, ibaha ijambo, ibaha umugisha, ibaha amahoro baragenda barayagira ndetse baranayasinda. Abantu muri iki gihe babaye abasinzi kubw'amahoro Imana yahaye ubuzima bwabo. Imana y'amahoro itugirire neza. Ariko iki ni igihe Imana irimo ibwira abantu, ikababwira ngo yemwe nimwibuke inzira za kera, mwibuke inzira za kera, kubera yuko Imana irababaye. Kandi ibabajwe n'iki? Ibabajwe n'abantu yagiriye neza. Ka wa mugani uvuga ngo ab'umwami yahaye amata nibo bamwimye amatwi. Iyo ugiye kureba rero, urasanga abantu Imana yagiriye neza aribo bayiteye umugongo. Akenshi usanga n'ibyabagushije ntibyari ibisubizo, kuko ntibifatika. Iyo ugiye kubireba, ikintu iyo kidafatika ntikiramba. Ugasanga umuntu mu gihe cye yarakomeye akagushwa n'ibintu bitafatikaga, abantu bakagwa, abantu bakava mu byizerwa. Ariko Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru, icyo ishaka, irashaka abantu bongere bagaruke, irashaka abantu bongere bagaruke. Imana y'amahoro itugirire neza. Niba usenge Data mu kuri no mu mwuka, usenge Imana yaremye ijuru n'isi, ariko isenge ucishijwe bugufi muri byose. Imana y'amahoro itugirire neza. Usenge Imana ucishijwe bugufi muri byose. Usenge Imana uri mu bihe byo kuvuga ngo Mana, ndimo ndasenga ariko ncishijwe bugufi muri byose. Imana itugirire neza. Umve ko usenga Imana ariko umutima wawe uhamanya n'ijuru. Imana itugirire neza. Bityo abantu bakunze iby'iyi si cyane, baravuga ko bajya mu bwami, ariko wajya kureba ugasanga aho bajya ntabwo ari mu bwami. Ibyo bakunze ni iby'isi. Imana itugirire neza. Abantu bakunze ubutunzi, abantu bakunze amafaranga, bakunze iby'ako kanya. Imana itugirire neza. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo hari ubutunzi butashira, ubutunzi bwitwa kubaha Uwiteka, ubutunzi bwitwa kugumana Kristo mu mutima wawe. Iyo ugumanye Kristo mu mutima wawe, ni ubutunzi, ni imbuto itabora, ni ubutunzi butazasaza. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero
abantu bamaze kwibagirwa kugera ku rwego ibintu byose abantu basigaye babibarira mu nyungu. Imana itugirire neza. Ibintu abantu barabibarira mu nyungu, ibintu abantu barabibarira mu cyo ariye none ahangaha. Wa mugani witwa mpemuke ndamuke wabaye mu bantu, usigaye uba no mu barokore, mu nsengero ho niho uba. Imana y'amahoro itugirire neza. Maze iminsi nitegereza kuri bene data, iyo dukunda kuvugaga itorero ry'umwuka, cyane cyane abapantekota bavutse ubwa kabiri. Iyo tuvuga ku bapantekota bavutse ubwa kabiri, ujya kureba ugasanga abenshi bavuga ngo ADPR niyo sokuruza w'abantu, ari abari mu macaca, ari abagize gute. Abenshi usanga dufite inkomoko muri ADPR cyane cyane kuko ariyo twakuze tureba kandi ni naho twigiye, kandi Bibiliya iravuga ngo nibyo twigiye ku birenge by'abatubanjirije. Iyo usomye Bibiliya neza urareba ugasanga icyo Bibiliya ivuga atari cyo itorero ry'uyu munsi rikora. Ibyo ngibyo bibabaje Imana, kuko itorero ry'uyu munsi ntabwo rigikora icyo ijambo ry'Imana rivuga. Kuko itorero rya kera ryarangwaga n'urukundo, itorero rya kera ryarangwaga n'ubumwe, itorero rya kera ryarangwaga no gushyira hamwe. Bibiliya iravuga ngo basangiraga ibyabo, nta mukene wabaga muri bo. Imana y'amahoro itugirire neza. Nta mukene wabaga muri bo, basangiraga ibyabo ariko nta mukene wabaga muri bo. Wasangaga igihe cyose basangira, bagasangirira ku meza amwe, bagasangirira hamwe, ufite ibyo kurya akabizana, bose bagashyira hamwe, bakaba bari hamwe. Ariko uyu munsi yego nibyo itorero ryahuye n'imiraba, ryahuye n'intambara, ryahuye n'ibibazo. Imana itugirire neza. Gufungwa kw'insengero kugira gute. Ariko nanone iyo urebye igisubizo abantu bafata, bavuga ati turajya mu bwami bwo mu ijuru, turajya hehe, usanga bamwe igituma intambara ziza ni uko abantu babayeho bikunda. Abantu bakabaho bikunda, umwe akabaho yireba, umwe akirebaho kuko ibyifuzo bye bitujujwe, akumva nyine arikunze, yirebaho nyine. Imana y'amahoro itugirire neza. Abantu benshi babayeho birebaho, ntabwo bakireba ku bandi. Ugasanga niba insengero zifunzwe, itorero riravuze riti mbo ntacyo, abashumba muhagarare, mube muhagaze, mugende mumara amezi 3 muhagaze. Ariko ibyo ngibyo ni ibya vuba. Abandi barabirukanye, abandi baragiye, itorero bararikuriyemo, barakoreye Imana, barabanye n'Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndetse bari n'abanyamasengesho. Icyo ni ikikwereka yuko urukundo rwa benshi ruzakonja. Matayo 24. Urukundo rwa benshi ruzagira gute? Ruzakonja. Urukundo rero rwarakonje. Ikintu kibabaje Imana, urukundo rw'abantu benshi rwarakonja. Rw'abashumba rurakonja, urw'abakirisitu rurakonja. Imana y'amahoro itugirire neza. Uyu munsi abashumba cyangwa se abavuga butumwa basigaye bavuga ubutumwa, ariko ubutumwa buri umwe wese akabuvuga yirwanaho kugira ngo mpemuke ndamuke. Umuntu wese arwana no kugira ngo arebe ko bwacya. Umuntu wese arwana no kugira ngo arebe ko hari aho yagera. Shumba akabahagarika, gahagarikwa n'undi nawe witwa umushumba, kaguhagarika akakubwira ati ndaguhagaritse bumaze amezi 3. Nyamara we aracyahembwa, aracyafata amafaranga, kandi nyamara nawe arabizi ko icyari kikubeshejeho ari ayo mafaranga wabonaga. Yego niba bibaye bikeya bera b'Imana kuki batabisangira? Niba turi abagenzi bajya mu ijuru. Imana y'amahoro itugirire neza. Ntabwo ari cyo ngicyo nagambiriye, ahubwo ni urugero rutoya rw'ibivugwa rw'ibiba biriho. Bintu bibaye bikeya bera b'Imana bagakwiye kwicara bakabisangira, bagasaranganya. Bibaye bikeya, abantu nibabisangire kuko ari abana b'Imana. Ariko kubera yuko atari iby'Imana, nta kintu kuvuga ngo genda nyine uruhuke, genda ujye gushakira ahandi. Uyu munsi umuntu w'Imana iyo atakubonyemo Imana nta handi abazayibonera. Umuntu w'Imana nta handi akwiriye kuruhukira uretse muri bene se. Imana itugirire neza. Abantu baribagiwe, sibyo? Abantu bibagiwe ko inzara iryana. Nicyo gituma uyu munsi umuntu adatinya kwirukanisha undi ku kazi.
ukakamwirukanishaho usenga, kubera ko wibagiwe ko inzara iryana, afite abana, afite umuryango. Ariko uramufasha umwirukanye mu kazi, uramufasha uramwirukanishije, uramufasha uravuze ngo nagende, ariko nyamara afite abana, afite umuryango, ariko uravuze ngo nagende. Urukundo rwa benshi ruzakonja, ariko nyamara hatari urukundo ntabwo hari Imana. Uyu munsi abantu bose babaye abantu barimo barashaka ubutunzi, barimo barashaka ubutunzi. Ejo nababwiye abantu babiri bari muri iyi si, bari muri aka gakiza. Aba bantu babiri bateye gutya, umwe abona Imana mu bitangaza, undi akabona Imana mu mbaraga z'umusaraba. Umwe iyo uvuze imbaraga z'umusaraba nibwo yumva Imana. Haleluya! Hari abantu bumva Imana kuko uvuze imbaraga z'umusaraba, hakaba abandi bumva Imana kuko uvuze ibitangaza. Imana itugirire neza. Abo ngabo rero nibo uyu munsi Imana iri mu gihugu cyo mu ijuru irimo irareba, kavuga ngo bese bimeze bite. Imana rero irambiwe ibyo ngibyo. Igihe kirageze ngo abantu basenga Imana, bayisenge mu kuri no mu mwuka. Abantu bave mu kinyoma, abantu bave mu kubeshyanya, abantu bave mu kinyoma, kuko Imana ikintu irambiwe ikinyoma mu rusengero, irambiwe ikinyoma mu murimo w'Imana, irambiwe ikinyoma mu bantu bitwa ko bakorera Imana. Kubera iki? Abantu ni indyarya. Abenshi mu bakorera Imana ni indyarya, abantu bigize indyarya. Ubwo buryarya nibwo Imana yarambiwe, ubwo buryarya bwanyu Imana yaburambiwe. Ndakubwira nanjye nibwira, ibi ngibi nimbikubwira nanjye ndimo ndibwira, kuko Imana irashaka ko dutungana rwose. Uririmbyi iyo yuzuye umwuka aririmba aravuga ngo mutima wanjye b'amaso utungane iminsi yose, aravuga ngo dore ubwami bw'Imana buregereje. Rero icyo Imana igukeneyeho kutungana rwose. Imana ugatungana. Kubera iki? Abantu ntibakizera Imana. Kubera iki? Ntabwo bakizera imbaraga zayo, ntibakizera ubushobozi bwayo. Abantu basigaye bizerera mu bushobozi bwabo, bakizerera mu mashuri bize, bakizerera mu bwiza bwabo, bakizerera mu miryango ikomeye, bakizerera mu mafaranga. Ibyo ngibyo ni byo abantu bizereramo, ibyo ni byo abantu babayemo. Ariko Imana yo, icyo Imana ishaka, ikeneye ko abantu bayiringira, kuko Imana yo nyirizina niyo nyiri biremwa, niyo mugenga wa byose. Niyo Mana yonyine ibeshaho, niyo Mana ivuga, niyo Mana itegeka bigakomera. Nabyutse nganira n'umuntu umwe, arimo ambwira, ari muri Amerika, arimo ambwira ati na n'ubu ngubu turi aha ngaha turindiriye ikiza kuba, umuriro uracyari mwinshi. Imana itugirire neza. Ibyo byose ni ingaruka z'uko abantu banze kumvira Imana. Ingaruka z'uko abantu banze kumvira Imana ni ibyago abantu bagenda babona bitabaga ku isi. Kubera iki? Imvura itangira kugwa, ikagwa atari nk'isanzwe, igatangira kugwa ari amahindu, ikatangira kugwa ari umwuzure, igatangira kugwa iteza inkangu, abantu bagapfa. Ibyorezo bigumya kuza. Mureke mbabwire, igihe abantu munaniwe kubaha Imana, mwitegura ibyorezo. Muravuga ngo mwabonye Covid kariya ni agatonyanga, ni akantu gatoya cyane. Ibindi byorezo bizaza, ikindi cyorezo kigiye kuza cyo muzagifatisha amaboko yombi. Bira yuko isi irimo irarushaho kugenda igana ahantu habi. Abantu bashaka gukosora Imana, kandi ntabwo wakosora umuntu wakuremye, ntabwo wakosora uwakubumbye. Imana niyo yatubumbye, niyo yaturemye. Izi byo twibwira, wowe ujya gutekereza yo yabibonye kare. Hari igihe uvuga ngo ntabwo indeba, ngo nayihejeje, ariko ntabwo waheza Imana. Ibyo ngibyo ureba wowe, Imana yiba yarabibonye kera. Rero umubumbyi niwe wakubumbye, wowe uri ikibumbano. Ese wabwira ikibumbano ngo ntabwo wambumbye ukomeze? Uyu munsi abantu barabayeho, ntibakinyurwa nuko babayeho, sibyo? Ntabwo bakinyurwa nuko babayeho. Aranyurwa no kujya kwibagisha, yiteresheho ikindi kibuno, yiteresheho ayandi mabere. Wari ufite inyinya yifunge, utari uyifite ashyiremo inyinya. Uwo muntu atobora amatwi, imikondo bayipfumure, amazuru bayapfumure, ururimi barupfumure. Mbega urimo urareba ukabona uko Imana yakuremye ntabwo ari byo bikwiriye. Ariko nyamara Imana yijya kukurema yararebye ibona niko bikwiriye.
ariko imana yo ntabwo izagumya kwemera ko abantu bayisuzugura bavuga ngo bakwiye kuyikosora. Twebwe turi ibibumbano, uwo urimo urashaka gukosora niwe mubumbyi, imana niwe wakubumbye. Niyo mpamvu bamwe bitabahira bagasaza ibyo bibuno bashyizeho, ugasanga icyari kiri hejuru ashaje cyo kigera ku birenge kiratendera, ugasanga warwanye no kugira ngo amabere uyahagarike neza ahagarare. Imana y'amahoro itugirire neza, uyahagarike ahagarare, amere neza ahagarare. Uko bucya bukiraho kugira ngo uyahagarike ukwezi kumwe, ariko nyuma y'ukundi kwezi atangira gukururuka. Imana itugirire neza, agatangira gukururuka. Wa wundi utarashakaga kuguma ngo amere uko yari yimereye, ugasanga amabere aragera ku birenge. Imana itugirire neza. Yabagishije isura kugira ngo ashyireho amazuru meza, ariko yarashonze kubera yuko ntabwo wahinyura Imana. Umunyarwanda we yabyaye umwana amwita ntawe uhiga nayo. Imana niyo yonyine ifite urufunguzo rw'ibizaba ku buzima bw'umwana w'umuntu. Rero iyo yakubumbye ikakureba ikaguha ayo mazuru, niyo yabonaga ko ari yagukwiriye. Yakubumbye kuko twebwe turi inzu z'Uwiteka. Rero uwubaka inzu niwe umenya uko ayubaka, akayiha amadirishya yumva ashaka, akayishyiraho imiryango yumva ashaka. Imana itugirire neza. Rero iyo miryango Imana yashyize kuri wowe, ayo madirishya Imana yashyize kuri wowe, ayo ngayo niyo yabonaga yuko akwiriye. Imana wowe urayikinisha, umuntu yubatse nk'inzu. Imana itugirire neza. Rero icyo nshaka kukubwira ni iki: shaka iby'umwami ashima, shaka mu maso y'Imana. Nukora ukorera Imana uvuga ngo ndayikorera nk'umuntu uzapfa ejo. Ukorera Imana nk'umuntu uzapfa ejo, ukorera isi nk'umuntu uyivamo, ukorera ijuru nk'uritahamo. Abantu benshi mu mitima yabo buzuye urwango, buzuye inzika. N'uyu munsi n'abataragwa ngo babigaragaze baguye mu mitima. Urasanga umuntu asenga ariko afite uwo yanze kubabarira. Urasanga umuntu asenga ariko afite uwo afitiye inzika. Urasanga umuntu asenga ariko muri we yumva yaroga. Ugasanga umuntu araroga mugenzi we, ugasanga umuntu arahemukira mwene se, ugasanga umuntu arasenya urugo rwa mwene se, ugasanga umuntu mbega kubera ko isi yagize gute, isi yarahindutse. Abantu ntibakifitemo umutima w'ubumana, abantu ntibakifitemo umutima w'imbabazi, abantu ntibakifitemo umutima w'urukundo. Abantu bafite Imana y'amahoro ishimwe cyane, izina ry'Uwiteka nirishimwe. Rero abantu benshi bibwiraga yuko iby'Imana yavuze bizaza kera, ariko Imana yo ntabwo imeze nk'umuntu. Imana ntimeze nk'umuntu, yo iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Imana yo niyo kwiringirwa ibihe byose, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Imana y'amahoro itugirire neza. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yosuwa ibice byaho ni 24. Dusome duhereye ku murongo wa 14. Haravuze ngo nuko noneho mwubahe Uwiteka, mumukorere mu by'ukuri mutaryarya, kandi mukureho za mana ba sogokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa. Mujye mukorera Uwiteka. Kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka, uyu munsi nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari zo mana ba sogokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori, bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Imana y'amahoro itugirire neza. Iri jambo riravuze ngo ariko mwitoranyirize. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo niba kubaha Uwiteka byagoranye, byananiranye, nimureke uburyarya. Imana itugirire neza.
ibi ngibi ndimo nkubwira birandeba nawe birakureba, umuntu wese wumvishije iki kiganiro biramureba, kugira ngo kubera yuko akenshi ikintu kigaragaza abantu baguye, iyo umuntu amajije kugwa ubuntu bw'Imana bumuvaho, urukundo rw'Imana ugasanga rwamushizeho, ugasanga akenshi intege nkeya ziwe azitwerera abandi, intege nkeya ziwe azitwerera abandi, ntabwo ajya areba yuko ari umunyantege nkeya ngo arebe yuko yakosa, arebe yuko ari umuntu uri aho ngaho. Abantu rero bamaze kumera nk'Imana bakiri hano mu isi, ntabwo bumva baba abanyantege nkeya, ntabwo bumva baba abanyamakosa, ntabwo bumva baba bari hasi. Oya, ibyo bintu ntibabishaka, bameze nk'Imana, ibyo bavuga biratunganye, ntabwo bajya bakosa rwose, kubera yuko buriya abantu baramutse babaye bemera ko bakosa, no gukosorwa byakunda, ariko impamvu abantu badakosoka, abantu bahora ari babandi, ahubwo bakarushaho kuba babi, ahubwo nuko bumva bamaze kugera iyo bagera. Ariko ijambo ryo riravuga ngo ucyambaye umwambaro w'urugamba utabaye, ntukirate nk'ukuyemo atabarutse. Imana y'amahoro itugirire neza. Ucyambaye umwambaro w'urugamba utabaye, uramenye ntukirate nk'ukuyemo atabarutse. Impamvu ziyariyo, abantu bigize ba miseke igoroye, abantu bigize intungane, abantu bigize abantu bari aho ngaho, kuba asenga yumva yuko bihagije, kuba yarakijijwe yumva yuko bihagije rwose, ni umukiranutsi, noneho yaba ari umushumba bwo akumva nta cyaha yakora, akumva ibyaha ni iby'abo ngabo, abo ngabo. Ariko uyu munsi itorero ry'Imana ikibazo rifite ntabwo ari icy'abo ngabo, ahubwo itorero rifite ikibazo cy'abantu b'imbere. Abantu b'imbere nicyo kibazo itorero rifite, abo basaza b'imbere, abantu bamaze kuba ibigugu mu itorero. Ujya kubwira uti ariko nyamuneka nta Mana yanyeretse, mbona hari ibintu bibi biri kuri wo. Atuzi uwo ndi we wowe, atuzi igihe nakirijwe, atuzi igihe twasengeye, ati twarasenze we, ati twajyaga tujya mu buvumo, ati twajyaga tujya mu mazi, ati twajyaga tuzamuka imisozi, ati twajyaga tuzamuka za Kanyari, ati twarasenze. Imana itugirire neza. Ariko nari umugabo ntabwo ihabwa intebe. Uyu munsi gifite agaciro nawe uhagaze uyu munsi, icyo nicyo kikugaragaza yuko wigeze usenga, nicyo kikugaragaza ko wigeze ukorera Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Ntabwo itorero rifite ikibazo cy'abicara mu kibaya, oya, ntabwo itorero rifite ikibazo cy'abantu batoya batari bagera mu nshingano. Ikibazo itorero rifite, itorero ryo muri iyi minsi rifite ikibazo cy'abantu Imana yahaye umurimo, bagezemo barawangiza, bagezemo bagira ngo baguzemo imigabane. Imana y'amahoro itugirire neza. Ab'Imana yahazamuye, Imana yahaye ubushumba, ab'Imana yahaye kuririmba, ab'Imana yahaye gucuranga, ab'Imana yahaye kuvuga ubutumwa, abantu b'Imana yahaye guhanura, abantu Imana yahaye itaranto. Ibyo ngibyo byababereye imbogamizi, zibabera ibigirwamana, bananirwa guca bugufi, bananirwa kubaha Imana. N'abantu baza gushiduka, icyubahiro cy'Imana cyaravuye mu rusengero, ubwiza bw'Imana buva mu rusengero, abantu basigara basenga Mwuka Wera yaragiye. Imana y'amahoro itugirire neza. Abantu basigara basenga Umwuka Wera yaragiye, abantu basigara bakora ibidakorwa. Kubera icyo abantu babaye ibigugu mu itorero, abantu bakumva ko hari imyaka bageramo, bakumva ntibakwiye gusabana n'Imana. Wanamubwira amafuti yakumva wapi, akumva rwose hoya. Imana itugirire neza. Tubona umugabo witwa Dawidi, ngo Natani aramubwira ngo hariho umuntu ngo wariye agatama k'umukene, ngo amaze kukarya nawe aramwica. Umva intege nkeya za Dawidi. Ngo none se ngo uwo muntu ari mu gihugu, ngo niba ari mu gihugu nibamuca umutwe. Imana y'amahoro itugirire neza. Kubera yuko atari we biriho, urumva intege nkeya zitwerera undi, nibamuca umutwe. Biroroha cyane kuvuga kuri mwene so ngo nibamuca umutwe. Biroroha cyane gufata umukirisitu kubera yuko yatwise ari mu rusengero, biroroha kumutenga, ariko bikagorana. Uyu munsi wa none aratwita yasambanye rimwe, ariko noneho harimo aho ngaho mu rusengero unahagarara imbere, uhagarara ku ruhimbi, anabwiriza anavuga, usambana kurusha isazi.
ariko kubera yuko uyu nguyu ari we burya ngo umujura ngo ni uwafashwe, ngo niko iyi si ivuga, ariko kuko iyi si nta butabera igira. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero ukwiriye kubanza ukareba Yesu yagiye kubivuga biza, aravuga ngo mwandyarya, ngo abantu bameze nk'ibituro bisize ingwa. Abantu benshi bameze nk'ibituro bisize ingwa. Kera ntarakizwa twigeze kubona akazi ko gusiga amarange. Noneho umuntu yari yadusabye, nge nari umuyede, uwo twakoranaga yari umufundi. Noneho adusaba ko twamusigira irange ry'umweru ariko ry'amavuta. Uyu mufundi kugira mu isoko agura ikintu bita ishwagara y'umweru, arayizana ayisiga kuri za nkingi. Ndamufasha nyine turasiga. None uyu mufundi amaze kubikora baramwishyura kuko inkingi zarashashagiranaga. Ishwagara muri kamere yayo ihora ivunguka, ubona ishashagirana, ariko iyo uyegamiye nibwo umenya yuko yari ishwagara, igusigara ku myenda. Ariko irange ry'umweru ry'amavuta iyo uryegamiye ryarumye ntabwo rishobora gusigara ku mwenda wawe. Noneho rero warabikora, ngenda hasigara ndimo nkora akandi kazi kari kari aho ngaho. Noneho rero bosi buri uko aje yakwegama kuri ya nkingi akampamagara ngo ngwino hano, ngurandorera ngo ibi bintu mwankoreye. Akambaza ngo ubujya uryama ugasinzira. Ahubwo none se ko atari ngewe wabisigaga, ariko akambaza ngo ubujya uryama ugasinzira. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero n'abantu benshi muri iyi minsi bameze nk'ibituro bisize ingwa. Iyo ubarebera kure ubabona bashashagirana ukagira ngo ni abanyabo, ariko ubimenye iyo ubegamyeho. Iyo ugiye kubegamaho nibwo umenya yuko burya batari abanyabo. Imana y'amahoro itugirire neza. Utari wabegamaho ntiwamenya ko batari abanyabo. Rero bameze nk'ibituro bisize ingwa. Ariko ijambo riravuze ngo nimuvaneho uburyarya, habeho gusasa inzobe. Ikintu Imana ikeneye abantu abarokore, mukeneye kwibwiza ukuri. Itorero nimwicare mwibwiza ukuri, bashumba nimwicare mwibwiza ukuri, mureke guhora mu marira ngo yemwe ngo ibyorezo. Nta kindi kintu cyatuma Imana ireka umujinya wayo, kuko urwabya rumaze, irimo irategura gusuka urwabya rw'umujinya wayo. Irarusuka ku isi yose, irarusuka no mu Rwanda. Uwo mujinya uzahagera kandi Imana izahatambukana urwabya rwayo. Uwo mujinya izawusuka ku bantu. Ariko ngo umugabo witwa Buramu ngo arasenga, aravuga ngo haramutse habonetse abantu 50 bubakubaha bakiranuka bakaboneka muri uyu murwa, ngo hari ubwo wawurimbura. Imana iravuga ngo abo ngabo babonetse sinawurimbura. Rero hakeneye abantu bahagarara mu cyuho bagasengera umurimo w'Imana. Hakeneye abagabo bahagarara mu cyuho, hakeneye abamama bahagarara mu cyuho, hakeneye abahanuzi bahagarara mu cyuho, hakeneye abasore bahagarara mu cyuho bacyumva, bagira ishyaka ry'umurimo w'Imana. Imana y'amahoro itugirire neza. Bagifite ishyaka ry'umurimo w'Imana, bagifite muri bo. Dawidi yaravuze ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Babitse ijambo ry'Imana muri bo kugira ngo batazacumura ku Uwiteka Imana ishobora byose. Babitse ijambo ry'Imana muri bo kugira ngo batazakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntazagucumuraho. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Nabitse ijambo ryawe mu mutima wanjye. Rero nawe bika ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Ariko uyu munsi nugerageza gukiranukira Imana, abona abandi bamuca intege, abona abandi bamunaniza, abona abandi bamusubiza inyuma, abona abandi bamwihebesha, abona abandi bamwereka yuko ibyarimo nta mumaro, abona abandi bamwereka yuko yayobye, abona abandi bamwereka yuko apfuye birangiye. Imana itugirire neza. Ariko kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Dufite abantu benshi barangije amashuri ariko Satani atwaje igitugu. Bayarangije ariko bishwe n'urumogi, bayarangije ariko bishwe n'ubusambanyi, bayarangije ariko bishwe n'ibiyobyabwenge, barayarangije ariko barapfuye. Ni benshi. Ariko uyu munsi kubaha Uwiteka nibwo bwenge,
kuva mu byaha niko kujijuka. Ukunda Imana niwe umenywa nayo. Imana y'amahoro itugirire neza. Rero Imana ije kunyuraho, ije gutambuka. Umushyitsi mwinshi, mwitegura umushyitsi mwinshi w'Imana igiye gutambuka. Imana igiye gutambuka, ab'umwana, ab'umukecuru, ab'umumama, ab'umukobwa, ab'umugabo, ab'umugore, umuntu wese azabyumva ko Imana itambutse. Imana igiye gutambuka, umuntu wese azabyumva ko Imana itambutse. Uzabyumva pe, sibyo? Murimo muricara mukumva ngo nuko nyine. Akenshi mu buzima iyo ibintu birimo biraba, abantu bafata ibintu bakabitwerera abandi. Turimo turabona muri Amerika hashya, nuko turicaye ngo nihashe, ngo nihashe Mana, badukubitire, baratuzengereje, badukubitire, batudihire, baratuzengereje. Inkota ry'umuntu irindiriye undi. Inkota, iki ni mukimenye, nimureke kwirirwa mwivugisha gutyo. Inkota ry'umuntu irindiriye undi. Musenge cyane, biriya mureba ni bitoya, ni wowe ukurikira. Yewe Yerusalemu, yewe ni wowe ukurikira, ni wowe utahiwe, sibyo? Nimwe mutahiwe, kuko Imana irimo irazenguruka kandi Imana irimo iranyuraho. Rero nimureke kuvuga ngo bariya barahanwe, ngo ni Imana iba, ngo nibareke bumve, ngo nabo byababaho. Aya ni amagambo Dawidi yabwiye Yowabu ubwo yari amaze kumuha urwandiko rumubwira ngo nashyire Uriya aho urugamba rukomeye, amushyire imbere, narangiza bamwice. Uru rwandiko ngaruha Yowabu ngo nimumushyire imbere mu muhane, ngo aho urugamba ruzaba rukomeye, ngo nibarangize bamwice. Ngo Yowabu nk'umuntu utegetswe n'umwami, ngo nawe arangije agira gute, arabikora. Ngo ashyira Uriya imbere aho urugamba rukomeye, ngo barangije baramwica. Ngo yohereza intumwa ibwami ngo ajye kubikira Dawidi ko Uriya yapfuye. Ngo aragenda aramubikira, ngo amajije kumubikira, ngo aramubwira ngo abagaragu bawe bapfuye, ngo ariko ngo na Uriya yapfuye. Arumva ijambo Dawidi yasubije Yowabu, yaramubwiye ngo nimugende mubwire Yowabu ngo ibyo ntibikubabaze, inkota ry'umuntu irindiriye undi. Ibi ngibi ndimo mbabwira, nimube maso, musenge, mureke kwishimira ibyago by'abandi, mureke kwishimira uko abandi bagenjwe. Birimo birava hariya, ariko birimo birahava biza iwawe, birimo birahava biza aho utuye mu gihugu cy'iwanyu, birimo birahava biza. Uri umunyarwanda, uri umurundi, uri umukongomana, uri umugande, uri umutanzaniya, uri umunyakenya, aho uri hose muri Afurika, aho uri hose mu Buraya. Ibi ngibi nubyumve, umuntu wese ubasha kumva ururimi mvuga n'urusobanurirwa n'abandi. Inkota ry'umuntu irindiriye undi. Nimufate ibihe byo gusenga. Igihe kiragaragaza yuko tugeze ku mugoroba w'isi. Ni igihe Imana ije kwisubiza icyubahiro cyayo. Rero nimube maso musenge, nimube maso musenge, kandi musengesha umwuka iteka. Nimusenga Imana izabana namwe, nimusenga Imana izabafasha, kandi nimusenga Imana izabahagararaho. Nta kindi Imana ikeneye ko abantu bongera bakayubaha. Imana ikeneye ko bongera agaciro kayo kakagaruka, abantu bakagarura agaciro kayo. Abantu batesheje Imana agaciro, abantu bayisiga umwanda, abantu bangisha Imana abandi, bituma abantu uyu munsi baratereye Imana icyizere. Abantu basigaye bumva ko Imana itagikora, abantu basigayeho birwanirira, abantu barashaka, barirwanirira, babishakira mu bwiza, babishakira mu kwicuruza, babyishakira mu gushaka abagabo bafite amafaranga, babishakira mu gushaka uko batera neza. Umva mbabwire, umubiri ni ubusa uzabora. Ibyo byose mushaka n'ubundi tuzapfa, tubisige. Uyu munsi, ejo narababwiye ngo hariya ahantu hahiye muri Amerika, muri kariya gace ka Los Angeles, barakubwira ngo inzu yahiriyemo yari ifite agaciro k'amafaranga makeya, ni miliyoni 30 z'amadolari. Umva ayo mafaranga nuyashyira mu manyarwanda cyangwa mu yiwanyu, uraza kumva ukuntu angana. Ni amafaranga menshi. Uwo nguwo ni uwari uciriritse. Ngaho umva noneho umuntu wari munini. Ibaza umuntu waryamye nimugoroba azi ko ari umukire, afite inzu ihagaze za biliyoni na za biliyoni, ariko uyu munsi akaba arimo aracumbika, babashyize mu mahema. Ibaza umukire wari ufite imodoka zihenze. Uriya ni umujyi warangwaga no kugira amamodoka ahenze. Abantu bari bawutuyemo bari abanyamafaranga.
n'ibikorwa byakorerwagamo byari iby'abantu bakomeye, ntabwo byari iby'abantu boroheje, bari abantu bakomeye. Ibyo byose byarahiye. Uza amadolari yatikiriyemo hariya, uza amafaranga ukuntu byagenze hariya, ariko uyu munsi baze uwagendaga n'imodoka uyu munsi arimo arasembera. Iyi si nta balance igira, iyi si nta bwifeya, iyi si nta butabera igira. Imana y'amahoro itugirire neza. Gusa naje gusanga Yesu niwe wenyine ujya ubasha kugira icyarema kandi akagikomeza. Umuntu washoye muri Yesu ntabwo ajya ahomba. Shora muri Yesu kandi ushoremo imizi. Imana ibampera umugisha. Icy'uyu munsi byari ibyo. Niba ufashijwe sharinga mwene so nawe umubwire abane natwe. Niba utari wakora subscribe uyikore, komeze guhabwa umugisha n'Imana. Reka mbabwire ngo ibiganiro byacu byo nakagaruka. Nimero zanjye zo muzisanga hasi aho ngaho ziba zipininzeho, no kuri ekara yawe ziba ziriho. Reka nkubwire ngo Imana iguha umugisha. Ukunda Imana niwe umenywa nayo. Ntimukabure ku Mwuka Wera, ntimukabure amata mu ijuru iwacu zirakamwa. Mugubwe neza, ndabakunda. Shalom shalom.